Nkwe yataje iri Nyamirambo, hanyuma nawe urebe ko n'ubundi warongora, ureke ko ubundi intanga zireka gukumira mu mugongo. Siko bimeze? Ariko pa, ubu ndakurambiwe bigeze kuki? Ndakura, urandambiye koko. Si wanyibyariye? Hari ubwo ntoraguye mu rubingo. Ni gute umbwira ngo shake? Ndamushaka se, hanyuma mutungishe iki? Ngaho noneho kugira ngo bikemuke, ugiye kuma kiriya gisate cyose kiri munsi y'urugo hariya mu itabu. Yego. Hanyuma uniza n'imboro, kuko ngiye yanjye ndakeka ari ntoya, ntabwo numva yashobora umugore. Ntabwo yashobora umugore. Kereka nuniza iyo ngiyo. Muri make urakomeza unyunyuza imitsi, sibyo? Ibiro by'ibishyimbo mahe njugunye mu gifu cyawe, uri kubona ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Ariko nase ndakomeza gutura muri urwo ruda rwawe utanankura basi. Ngaho noneho kamwereka ikiza cyawe, unyirukane mubone, kuko njyewe ndumva nta mbaraga afite zatunga umugore. Umva, reka nkubwire mwana wanjye rero, sibyo? Ntabwo turi gusiga, ni ukuvuga ngo njyewe nyoko ikibazo twaraye tukiganiraho ikigoroba, sibyo? Uzi ibintu yankoreye? Ntabyo nzi. Ntandi uruwumvishe se? Nayumvishe, ariko nagize ngo muri gutera imbaraga zabananiye, wenda kubera inyundo yanyu idafite imbaraga, yenda numva muri gutera imbaraga ariko zabananiye. Niyo mpamvu. Reka njye nkubwire rero. Mbwira. Sibyo? Ndumva papa. Yewe, size ngizi nta ati reka uriya murima wo kwa Gasana hariya hepfo nkuguhe, n'ubundi ubashe kubakamo inzu, ubashe kuba warongora. Ariko uzi ikintu yankoreye? Amaye nka data, sinjye urara ku ruhande, si urara inyuma yanjye. Yankubise umugeri, nkubita hasi, ankubita hasi, ndore n'aka gahanga nibwo mvuye kwa muganga. Ariko buriya mama namuhavi, kuko ibintu yakoze numva ari sawa, kuko njye nta kuntu wamata kurongora, kandi nta icya mbere uri umubyeyi wanjye, ariko ntabwo wigeze unyereka ukuntu barongora. No ku ishuri nagerageje kwiga, ariko ntabwo bigeze babitwigisha. Ubwo se nabwirwa n'iki? Hanyuma iyo tubikora ntabwo uri kumva se? Imba ndi kumva, ariko simba ndo. Kavuge ko kaba karegutse katari kubyumva neza. N'ubundi ni ikimenyimenyi, uri kumva? Ugire vuba umvire mu rugo. Papa rero Urarangiye. Kamubwire rero papa, rwose ibyo byo uri kwishuka, niwumva undambiwe uzagenda usigare na mama hano mu nzu. Mama njyewe azanyigisha uko babikora, nanjye mbikora. Ese nakora ikintu ntazi? Azakwigisha kurongora, hanyuma uzamurongora se? Njyewe yabinyereka, yabishushanyiza, nkabisoma, akabisomera, nkabimenya. Mwana wanjye rero, imbaraga nagutakajeho ni nzishi, kandi uri kubona ko dusa rwose, nta mwana nase rwose turasa. Eh? Papa, n'ubundi turasa. Ariko turasa. Papa, ntabwo nkubaho. Dore maje no gusaza. Ariko nyine nawe uri kunshyira mu bintu natumva. Ni gute umbwira ngo ndongore, ko basi hari igitabo kirimo amabwiriza agenga kurongora no kurongorwa ngo uyansomere nyumve? Ndakora ibintu ntazi? Ahubwo kamwereka, wewe ugiye kuzabifashamo niba wemeye kuma yataje Nyamirambo, ukaba wemeye kumana wa murima wa kwa Gasana. Oya, ndi buguhe rwose. Ushakire n'umukobwa unanyere ukuntu babikora. Si ibibazo cyo gukubitwa n'inkubara, ibi bintu ni ibiki? Nakwereka ukuntu barongora, hanyuma nkwe n'isambu, hanyuma n'ubundi urongore. Ngo papa. Mwana, reka njye nkubwire rero, sibyo? Size ngizi rero ndongera mbigane izo nyoko, ariko nongera akankura ibwene nyoko, ndamusubiza kwa nyoko, hanyuma wowe musubize mu nda ya nyoko. None se papa, nkubaze, ubundi njya kuza waciye muzenzera kugira ngo mbone, wateze Virunga Discipline cyangwa wateze Yahoo? Hanyuma kugira ngo uze nagombye gushiramo imbaraga, ntangira gusunika gutya, sunika gutya, kugira ngo nare imbaraga. Ahubwo ndumva ubu rero indege igiye guhaguruka amazi igafata umuvuduko, agakanda kano na kano ukagira ngo ni mu ndege. Rero na nyoko niko byagenda. None se Ubwo papa. rero reka nkubwire, sibyo mwana we? Ndakumva. Ndetse izi ngizi nyoko niyo njya kumwita akandurura ku gitanda, birangirangiye ndamusubiza kwa nyina aho namukuye, hanyuma wowe mugaruke mu nda ya nyoko. Nese papa, wewe urajya he? Wewe urajya, nawe ubwo urajya mu nda ya nyoko? Ndajya mu nda ya nyoko, ari njye wamushatse, ari njye wazanye tumuzaza, ari njye wazanye iki? Nese papa, wazanye amabati, wazanye tumusaza, uranamuzana, ariko hari ikintu kimwe wibagiwe kuzana, niko bwire. Kimbwe, nta kibazo mwana we. Wibagiwe kuzana amagara. Amagara? Umwana Wibagiwe. nase, umwana nase, ubwo utangiye kunyita amagara kandi narakwibyariye, nshaka no kuguha ubutaka kugira ngo urongore umvire mu rugo rwanjye. Papa none ndahamagara cyangwa? Papa, nese ikibazo mfite ni kimwe: uriya murima kwa Gasana ni munini, kandi ntabwo wajya mu mufuka wanjye, kandi wenda kuma nese azajya amutwara mu ki hari marete nawutwaramo. Bivuge ngo rero uriya murima wo kwa Gasana nuwanga ndawukubita mu mufuka, hanyuma n'ubundi wenda uzapfa uri imbwa, nta kundi byagenda. Papa, imbwa isita isa nkawe. Imbwa isa nkande? Imbwa isa nkawe, nese ko ari wowe uyizi? Dore ndabona usa nayo koko, dore ndabona n'imirongo yo kumere nawe, ariko papa, Hanyuma uretse imbwa nkubwire. isa nkanjye, sibyo? Ni gute wowe mwana nibyariye watinyuka kunyita imbwa, hanyuma ngenda atakwisima? Papa rero, kamubwire, icyubahiro gihabwa abagikwiye n'igihabwa abagisaba. Nshishoje ubona ujya gusa na mbwa yo munsi y'iwacu. Muri Ya make. yindi irinda urugo. Muri make rero ushaka kunkura mu bwana. Ntabwo uzi kubona ko imvi zameze uruyenzi. Aha buriya turi kuvugana ni iwanjye, sibyo? Saa izi ngizi rero ndakubakira, hanyuma n'ubundi umvire mu rugo ugende, sibyo? Papa, ingehe? Batwigehe uri buhamenye nyine. None se papa, wewe waragenda bibona, ariko ngewe ndumva ibyo yo Nta kugenda muntu ugera ku kantu atabiza akuya. None se Byose biva mu gukora. None se kuki uri kuvuga ngo njya kurongora? N'ubundi ndagura murima, hanyuma nkwe n'irataje ya Nyabugogo, hanyuma ibindi uzigwarize, sindaba nkoze. Ndajya kwigwariza se uzangwariza? Ntabyo nakwishora. Cyo koza papa, kireka cyo koza ikintu nakwemera, uzafate mama murongore ndeba, nibwo nzabibona yenda nkagira icyo niba. Muri kigoroba nyine rero ndi bugukopeze ukuntu mbigira. Ahubwo aho kantu. Sinongera gucana baffle utumva, sinongera gucana iki baffle cyane, n'ubundi nkunda kuzicana n'imbeba zikiruka. Ese mama, Gusa papa. izi ngizi ntabwo ndi buyicane, hanyuma nyir'igite yo kumva nawe ukope. None se papa, Uwiba ahetse aba yigisha uwahetse. None se papa, nkubaze ikibazo, inyungu wenda yo kurongora ni iyihe? Ariko se papa, Ushaka gukoma urusyo ugakoma n'ingasi. Hari ikibazo. Inyungu yo kurongora ngo ni iyi? Hari ikibazo mfite kuri kandi mfite ikibazo. Ni ikihe? Ngewe ndi kwibaza ikibazo kigira giti: wararongoye ni, ariko si ubwo kera se wabonaga na nyoko?